bifurije umugisha w'Imana nk'uko twakoze tubivuga tugiye kugenda tuganira ku itorero ry'i Korinto. Uyu munsi niryo turi buze kuganira itorero rya Korinto. Itorero rya Korinto bari baherereye mu mujyi n'ubundi wa Korinto ari umujyi w'ubucuruzi ndetse baberagamo ibikorwa bitandukanye. Bari niko amateka avuga, bari hafi y'ibyambu bibiri, hanyuma rero byatumaga hanyurwa n'abantu benshi cyane babaga baje gucuruza kubera ubwato bwahacaga bwinshi. Bakaza baje mu by'ubucuruzi, ikindi bari abantu b'umujyi nyine, bari abanyamujyi cyane, habaga iby'imyizerere bitandukanye kuko bari abagereki bagiraga ibigirwamana nk'abandi bose, habaga imyizerere ivangavanze kuko habaga n'abantu bavangavanze. Korinto yabaga ituyemo abagereki, abaromani n'abandi bantu mu burasirazuba bwo hagati, babaga baraje aho hantu kwishakira ubuzima, niko amateka avuga. Igihe Pawulo yageragayo bavuga ko ari we watangije itorero ry'abakristo, ari nabwo ubukristo bwatangiye, ryari itorero rishya rije cyangwa se hari imyizerere mishya bari babonye itari imenyerewe. Kuko icyo gihe batangira kwigisha bigishaga ibihabanye, igihe Pawulo yatangiraga kubwiriza hariya yigishaga ibihabanye cyane cyane nibyo bari basanzwe bemera, nibyo bari basanzwe biberamo. Kuko Abakorinto, muri Korinto hari iwabo cyangwa se hari mu rugo rw'ikigirwamana cyitwaga Artemis, bamwe bacyita Aphrodite, ikigirwamana cyari cyo bavuga ngo ni imana y'urukundo n'ibyishimo. Hanyuma rero ngo yagiraga, bavuga ko ngo mu yagiraga inzu cyangwa se ingoro zigera mu gihumbi zabaga zirimo abantu b'indaya bayikoreraga muri ubwo buryo. Muri kiriya gihe bari bashinzwe kuyikorera Artemis hariya, bagakora ibikorwa by'ubusambanyi cyane kugira ngo bayihimbaze, nubwo buryo bayihimbazagamo. Ayo ni amateka dusoma yanditswe n'abashakashatsi. Hanyuma rero icyo gihe Pawulo agera yasanze ibyo bintu ari byo byokamye abantu bahariye. N'igihe Abaroma bari barafashe ubutegetsi barigaruriye ibice bitandukanye byo mu burasirazuba bwo hagati, Korinto yari yaragumanye umwimerere wayo ku bijyanye n'ibigirwamana basengaga. Bahitaga ngo ni mu gace k'ibyaha, kubera ko n'ubundi ngo Abakorinto kwitwa Umukorinto byavuga ko ari umuntu wangiritse. Uyu munsi rero ntabwo tugiye kuganira cyane ku mateka ya Korinto, ahubwo turaza kugaruka ku rwandiko rw'i Korinto rwatumye Pawulo abandikira. Pawulo yakiriye ubutumwa bw'abantu bari bavuye kwa Kilowa. Kilowa ni muntu ki? Kwa Kilowa hari havuyeyo abantu baje bamuzaniye ubutumwa bamubwira ko itorero ryaho ryagize ibibazo rya torero asize ashinze, kuko akimara kuhabwiriza yamaze iminsi ariko itarabaye myinshi nk'iyo yamaze muri Efeso. Hanyuma rero bavuga ko ngo akimara kuvayo itorero ryaho ryatangiye, isi yinjiye mu itorero. Niyo mateka bavuga, bakavuga ngo ikibazo nyamukuru cyari kiri hariya cyari kinabangamiye abanyetorero bahariya nuko isi yari yarinjiye mu itorero. Icyo gihe rero ibyakorerwaga n'abapagani, ibyakorerwaga hanze, byari byaramaze kwinjira mu itorero, kandi n'abanyetorero bamwe na bamwe bakabikora. Nagire n'ubahagarika, nagire n'ibaza se ibi bintu bibera mu rusengero ni ibiki, ahubwo bakabirebera nyine gutyo gusa. Pawulo rero hari abantu baje bavuye kwa Kilowa bamuzanira ubutumwa bamubwira ngo ibyaturo asize ushinze havutse ibibazo byinshi tugiye kuza turebaho. Ariko gato reka mbaze nkubwire Kilowa yari mu ntoki. Kilowa abanyamateka benshi bavuga ko yari umudamu w'umukirekazi warutuye i Korinto, niko bamwe bavuga, abandi bakavuga ko ashobora kuba yaranatuye muri Efeso. Wa
amateka yerekana ko Kelowe yari umudamu w'umukirekazi wakoreraga hariya wiberaga hariya yarafite ubutunzi bamwe bavuga ko bari abantu bavuga ko barabo kwa Kelowe barabizera bari basanzwe abo kwa Kelowe bamwe bagatekereza ko baraba chakara cyangwa se abagaragu bakoreraga uyu mudamu w'umukire kuko Kelowe ntago tumubona nk'umukristo abashakashatsi bagerageje kubihuza reka nifashisha umunyamateka witwa Kate Cooper yaravuze ngo hari ibintu bishobora kuba bishoboka kuri uyu mudamu Kelowe Kelowe icyambere ntago tumubona nk'umuntu w'umukristo mu isezerano rishya yari umukire yagiraga nabo yakoreshaga we amubara mu buryo birishoboka ko yari umugore cyangwa yari umugabo ariko abandi nabonye bagerageza kuvuga ko yari umudamu ati bishoboka ko yari umukire kazi wahariya ariko we akabari yaragiraga abakristo babaga mu rugo iwe ababaga mu rugo kwa Kelowe nibo baba baragiye kubwira Paulo iby'amakuru batajyanwe n'amakuru bari bagiye gutanga kwa Paulo kuko icyo gihe ari muri Efeso ahubwo bari bajyanywe n'ubucuruzi bakoraga ibyo ni imwe mu byo umunyamateka witwa Kate Cooper yavuze yaravuze ngo birashoboka ko bano bantu bavuye kwa Kelowe bagiye batagiye bamushyira ubutumwa ahubwo bari banyuze muri Efeso bigire muri business zabo z'ubucuruzi bari basanzwe bakora bagira amahirwe yo guhura na Paulo barambwira ati yo ryatorero wasize ibintu byabaye bibi cyane akavuga uko rero ngo aba bantu bavuye kwa Kelowe bishoboka ko bari abacakarabe cyangwa se abamukoreraga mu rugo iwe bari basanzwe bajyana imari z'ubucuruzi hacuruzaga muri za Efeso no mu bindi bice bitandukanye bakaba rero bagiyeyo kuko aho bashingira bavuga ngo ntabwo yari umukristo ntano tubona Paulo amuramutsa nk'umuntu wari ufite agaciro muri Korinto abandi agerageza kubanyuramo akabaramutsa akabavugaho yewe abantu tuzi cyane b'i Korinto cyangwa nabandi yagiye agerageza kubavugaho ariko ageze kuri Kelowe ntacyo yamuvuzeho bigaragaza rero ko kashoboka ko atari umukristo ibyo nibyo baheraho bavuga ngo abantu bo kwa Kelowe na abantu babaga mu rugo rwe bari abakristo ariko we ntabwo yari umukristo nkuko amateka abigaragaza kandi Paulo koko iyo yabagaziranye n'abantu nk'abanga babaga baragize umumaro wibuke ko abantu yavuze ngo bari abo kwa Kelowe iyo usomye urwandiko rwandikiye abahebure abakorinto rimwe 11 urwa mbere 11 haravuga ngo ariko bene data nabwiwe ibyanyu nabo kwa Kelowe yuko habonetse intonganya muri mwe ngo yabwiwe ibyabo nabo kwa Kelowe naho honyine tubona muvugaho nta muramutsa nta ntashya muha kandi byari bisanzwe bigenda neza iyo yabagavuze ku muntu w'umukristo ibi nibyo Kate Cooper yaravuze ngo iyo yabaga ari umuntu w'umukristo Paulo kamere yasozaga muramutsa mwifuriza ibihe byiza cyane ko yaragize umugisha yewe nababaga mu nzu y'umuntu yarabafashije tubona ko yabaramutsaga akabifuriza ibihe byiza akabatashya yagendaga avuga ku bantu ariko kwa Kelowe nta kintu yamuvuzeho bakavuga ko rero atari umukristo ahubwo bishoboke yuko abantu babaga mu rugo rw'aribo bari abakristo bakaba baramwubwiye amakuru y'ibyaberaga mu itorero nabwo batabijyanye nk'abantu bari bagiye babajwe n'umurimo ari byo bibazinduye ahubwo bari bagiye bigire mu bicuruzi ariko bagezeyo bagira amahirwe yo guhura nawe baramubwira ibyabaye ariko ikindi nanone uyu Kate Cooper ashobora gutekereza ikindi ashobora kuba avuga yakeyetse kupa avuga ko ngo Kelowe bishoboke ko nanone yari umukristo ariko akaba ari muri babandi batezaga ibibazo mu rusengero akaba ataramwishimiye wenda akaba ariyo mpamvu atabara muramukije kuko abantu benshi yagerageje kubaramutsa akajya bavugaho akamentioning amazina ariko we ntaho tumubona yamuvuze rero kuri Kate Cooper yaravuze ati birashoboka ko Kelowe yari umuntu mu rusengero ariko ashoboke ko Paulo ataramwishimiye kuko nawe ashobora kuba ari mu bantu batezaga ibibazo mu rusengero ndaje nkubwira ibibazo byari byaravutse mu rusengero ubwo rero kuko Kelowe yari umukire
tumubona nyine nk'umuntu wari umukire wahareye. Kuba ataramuvuze ngo ni ikintu gifite agaciro abantu bakwiye guha agaciro kugeza n'uyu munsi. Nta bintu byinshi abanyamateka benshi bagaragaje kuri ubuzima bwa Kilowa. Ariko ngo kuba Paulo nta kintu yabaravuze kuri Kilowa mu gusoza inzandiko ze. Bigaragara ko bishoboka ko atari umukristo cyangwa se nyine hari ibyo Paulo atari yarishimiye ku buzima bwa Kilowa mu rusengero. Abantu bahaye amakuru Paulo bari abantu bavuye mu rugo rwo kwa Kilowa ariko bari abantu batari muri position y'imyanya y'icyubahiro mu rusengero cyangwa n'ahandi. Batari muri position nziza cyane yo kuba bakomeye ahubwo bari abantu bari bavuye mu rugo rwe nk'abamukorera abagaragu cyangwa se abacakara nicyo nabonye bavuze. Byatumye rero Paulo afata umwanya arabandikira yandikira itorero ry'Ikorinto yarinengaga ibintu byinshi bari baramubwiye. Iyo usomye uru rwandiko atangira avuga ngo ariko bene data ndabinginga mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo mwese muvuge kumwe kandi he kugira ibice biremwa muri mwe ahubwo muhurize hamwe rwose muhuje imitima. Kuko bene data nabwiwe ibyanyu nabo kwa Kilowa yuko habonetse intonganya muri mwe. Icyo mvuze ngiki nuko umuntu wese muri mwe avuga ati jyewe nduwa Paulo, undi akavuga ati jyewe nduwa Apollo, undi nawe ati jyeweho nduwa Kefa, undi ati jyewe nduwa Kristo. Mbese Kristo yagabanijwemo ibice? Paulo niwe wababambye wese cyangwa mwabatijwe mu izina rya Paulo? Nshimira Imana yuko ari nta n'umwe nabatije muri mwe keretse Krispo ndetse na Gayo. Uyu Gayo nzamuvugaho ubutahari ningira umugisha. Kugira ngo hatagira umuntu uvuga yuko mwabatijwe mu izina ryanjye. Cyakora nabatije nabo kwa Stefano. Uretse abo sinzi yuko hari undi nabatije. Kuko Kristo atantumye kubatiza ahubwo yantumye kubwiriza ubutumwa bwiza ariko ntavugisha ubwenge bw'amagambo kugira ngo umusaraba wa Kristo udahinduka ubusa. Iki gihe ubundi Paulo uko yakoraga, Paulo ntabwo yajyaga batiza, yasigaga abwirije abantu ariko ntabwo yakundaga ibyo byo kubatiza kuko yabaga yigendera cyane, yasigaga abandi bantu bazabikora. Ari no mpamvu bisavuga ngo ndashimira Imana yuko muri mwese ntawe nigeze mbatiza ngo keretse runaka na runaka. Urumva na amazina ashobora kuba yavuga akayibuka. Kandi Paulo yashinze amatorero menshi. Paulo ntabwo umurimo wari wo kubatiza. Rero niyo mpamvu yavuze ngo ndashimira Imana ko ntawe nabatije. None se mwabatijwe mu izina ryanjye? Ibyano yavugaga. Abanyamateka rero benshi bagaragaje ko ibintu byari byaravutse mu itorero ry'Ikorinto byari ibibazo byinshi cyane. Uyu munsi nibyo nashatse ko tugaruka. Icya mbere ko hari ukudahuza, hari haravutsemo ibice. Bamwe bavugaga yuko ari abo kwa Paulo, bakavuga ati twebwe n'ubundi twakijwe ku bwa runaka, hari harajemo ibyo bibazo. Abandi bakavuga ngo twebwe ntabwo abatubemera, twebwe turi aba Apolo n'ababwirije turakizwa n'ibindi nk'ibyo. Nicyo cyatumye Paulo rero abandikira abaza nonese yaba Kefa, yaba Paulo, yaba Jewe Apolo, yaba na Apolo, ninde mwabatijwe mu izina rye? None se Kristo yagabanijwe mu ibice? Yarababaye cyane icyo gihe. Icyo rero nicyo kintu cya mbere. Hari haravutsemo ibice byo kudahuza ku buryo abakristo batiyumvanagamo bitewe n'ibyo ngibyo. Ikindi kintu cyatumye Paulo abandikira, hari haravutsemo icyo bitaga incest. Incest ni uko umuntu afata no gufata umuntu muhuje isano mukaryamana. Iyo usomye wumva avuga ngo ubugoryi bukomeye bw'Abakorinto ngo inkuru y'amamaye hose muri mwe habonetse ubusamanyi ndetse mu buryo butaboneka no mu mapagano umuntu kwenda mukase. Ibi ubisoma mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 5 umurongo wa mbere. Ngo namwe muri himbaza ko kubabara kandi ari byo byari bakwire ngo uwakoze icyo cyaha kurwe muri mwe. Kuko jye nubwo ntari kumwe namwe mu mubiri, nahoranye namwe mu mwuka, kandi ubwo bimeze bityo namaze guciraho iteka uwakoze ibisa bityo nk'aho mpari. Kandi ubwo nari interaniye hamwe namwe mu mutima wanjye
dufite ubasha bw'umwami Yesu Kristo nahawe ubutware nawe kugira ngo uwo muntu muhe Satani umubiri we urimbuke umwuka we ubone kuzakira ku munsi w'umwami wacu Yesu kwirata kwanyu si kwiza ntimuzi yuko agasemburo gake gatuburiro be ryose amateka agaragaza yuko iki gihe uretse ibice byavugaga muri bo hari haravutse n'abantu basambanaga nabo bahuje amasano kandi abo mwitoro ntihagira ubacyaha ntibahagarikwe arabwira ati ubwo muri himbaza mukibwira ko ngo ibyo mwakoze ngo ari byo byiza ye ntimukwiye no kuvuga nicyo yararimo ababwira ati ubwo se murumva mukwiye kuvuga iki ntabwo muzi ko agasemburo gake gatuburiro be yararimo ababwira ati abo bantu murekera muri mwebwe mutabatenze mutabahagaritse bizakwira mu bantu benshi mukwiye kugira icyo mubakoraho rero bati giye nubwo ntari kumwe namwe ariko bene abone giye namaze kubaca yaravuga ngo namaze kubaha Satani nicyo yarashatse kugaragaza arababwira ngo bari bakwiye kuba bari nyuma y'itorero ibyo mukazabyigaho nyuma ariko baragiye nyuma y'itorero ibyo rero ni kimwe mu bintu byari bangamye itorero ryari abantu babo bari baragize ubusambanyi itorero ry'ikorino bagize iyi mico yose yazanwaga n'abantu batari abizera bari bagenda bagabinjiramo naguye ko ahantu bari batuye hari muri karitsiye z'ubucuruzi hano hari umunyamateka avuze ngo korino ya kiriya gihe ngo yari imeze nka Las Vegas iki gihe yo muri Amerika yaravuze ati korino ya kiriya gihe kari nk'agace ka Las Vegas ko muri kino gihe cya none kuko habaga ubucuruzi habaga abantu biberaho mu buryo butandukanye rero n'imico yabaga ari myinshi byari ivangaga Yes nari maze kukubwira yuko itorero ryaho ryari ryaravutse ibibazo abantu basigaye basambana n'abafitanye amasano ngo ndetse muri mwe hamamaye n'ibyaha bitakivugwa no mu bapagani ndetse byageze naho musigaye munabyirata nicyo yababwiraga iki gihe ikindi kintu yanengaga itorero bari baramubwiye ryavutse mu bibazo ikindi kibazo cyari cyarajemo ni ikibazo cy'uko abizera bari basigaye bagira nabivuga gute se bajya kuburanira kubatizera ariko tukiraho ngaho iyo usomye urwandiko rwa mbere gice cya gatanu ku murongo wa cyenda ari naho abantu bashingira yaravuze ngo nabandikiye muri rwa rwandiko ko mutifatanya n'abasambanya ariko sinavuze yuko mudaterana rwose n'abasambanyi bo mu byisi cyangwa bifuza ibibi cyangwa abanyazi cyangwa abasenga ibishushanyo kuko iyo biba bityo mwari kuba mwaravuye mwisi mwari mukwiriye kuva mwisi ahubwo none nabandikiye ko mutifatanya n'uwitwa mwene data niba ari umusambanyi cyangwa uwifuze ibibi cyangwa usenga ibishushanyo abanyamateka bamwe bavuga ko Paulo yabaranditse urwandiko rwa mbere ntirugereyo ariyo mpamvu bavuga ngo urwa rwandiko nta rundi tuzi bamwe rero bavuga ko hari urwandiko yabaranditse ngo ntirubagereho ariyo mpamvu bavuga ngo nabandikiye rwa rwandiko bavuga ko urutubara nk'urwa mbere ngo rwari urwa kabiri n'urwo rutubara nk'urwa kabiri ngo rwari urwa kane nabwo bavuga ko nyuma hari undi yanditse ngo ntirubagereho mu nyandiko ze n'abanyamateka bavuga ko hari inyandiko yandikiye abakorinto ebyiri zatakaye zitabonetse bamwe mu bateolojiye niko bavuga ariko yavuze ko abantu bafite iyo mico y'ubusambanyi n'ibindi nk'ibyo badakwiye gufatanya na bene data ariko simvuze ngo ntimugaterane yaba ari ibyo mwaravuye mu isi mujye muterana ariko nyine ntimukifatanye na mwene data witwa ko afite izo ngeso navuze ikindi cyari kibanga mu itoro ryaho bagiranaga ibibazo byinshi aho kugira ngo bikemurirwe mu itoro bakajya kuburanira mu batizera ababwira ati igice cya gatandatu urwandiko rwa mbere rw'abakorinto igice cya gatandatu ababwira ati iyo umuntu muri mwe afite icyapfa na mugenzi we mbese ahangara kuburanira mu bakira kubakiranirwa ntaburanire kubera ntimuzi yuko abera bazacira bisa urubanza kandi ubwo ari mwe muzacira bisa urubanza ntimushobora no guca imanza z'ibintu bito hanyuma y'ibindi nimuzi ndetse yuko tuzakira abamari ku rubanza nkanswe iby'ubugingo nuko rero niba mufite imanza zo gucibwa zerekeye ku by'ubugingo niki gituma mubishyiraho abatagira ibyo bahuriyeho n'itorongo abaribo bazica
ibyo mbivugiye kubakoze isoni. Mbese koko nta munyabwenge n'umwe uba muri mwe wabasha gucira bene se urubanza, ahubwo mwene data akaburana na mwene data wundi kandi bakaburanira kubatizera, nibyo babazaga icyo gihe. Nuko mumaze kubonekaho icyaha rwose kuko muburana musubiranamo. Mbese ni iki gituma mudahitamo ahubwo kugirirwa nabi? Ni iki gituma mudahitamo guhuguzwa? Ariko nimwe ubwanyu mugirirana nabi muhuguzanya, kandi abo mugirira mutyo ngo ni bene data. Nimuzi yuko abakenerwa batazaragwa ubwami bw'Imana. Nimwishuke abahesi cyangwa abasenga ibishushanyo cyangwa abasambanyi cyangwa ibitingwa cyangwa abagabo bendana cyangwa abajura cyangwa bifuza cyangwa abasinzi cyangwa abatukana cyangwa abanyazi, bene abo ntibazaragwa ubwami bw'Imana. Kandi bamwe muri mwe kandi bamwe mwari nkabo, ariko mwaruhagiwe, mwarejejwe, mwatsindishijwe n'umwuka w'Imana yacu mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Hanyuma rero aha ngaha yararimo abanenga cyane ati muri mwe ahabuzemo n'umuntu wabuze ubwenge kugira ngo acire bene data urubanza rw'ibintu byabaye mu itorero, kugeza ubwo mubijyana mu batizera batazi n'iby'itorero, mugafata ibyo mu rusengero mukajya kubiburanira mu batazi iby'itorero. Arabanenga cyane ati yewe ndabagaya cyane. Ngibyo rero byabanengaga, iyo ni iyindi ngingo. Harandiriho yageze ku kintu cya sexual immorality, arabanenga none bikabije cyane. Araba ati ingingo zanyu ntabwo ari zo gusambana. Icyo nicyo kintu kindi yabanengaga cyari gikomeye. Bari basigaye basambana, haradutsemo n'abatinganyi muri bo mu itorero, byavugaga ko harimo n'indaya. Aravuga ati ibiranyu ntabwo ari y'abamaraya, nimugafatanye na maraya. Muri bo hari harajemo imico y'abantu batizera, bagakora ibiteye isoni by'uburyo butari bumwe. Iyo usomye 6:12 atangira abagaya rero cyane ati byose ndabyemerewe, nyamara ibingirira akamaro si byose. Byose ndabyemerewe ariko sinzategekwa n'ikintu cyose. Ibyo kurya n'iby'inda n'inda nayo n'ibyo kurya, nyamara Imana izabitsemba byombi. Nuko rero umubiri si uwo gusambana, ahubwo n'umwami, kandi umwami nawe n'uw'umubiri. Kandi ubwo Imana yazuye umubiri, yazuye umwami, natwe izatuzurisha imbaraga. Ntimuzi yuko imibiri yanyu ari ingingo za Kristo? Mbega noneho ntore ingingo za Kristo nkazihindura ingingo za maraya? Ntibikabeho. Ntimuzi kwifatanya na maraya babaye umubiri umwe nawe? Kuko Imana yavuze ngo bombi bazaba umubiri umwe. Agera n'ababwira ati mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge. Yarababwiraga ibijyanye n'ubusambanyi, byavugaga ko mu bantu bikore no hari haradutsemo ubusambanyi bukabije. Bari basigaye bakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka cyane, barasambanaga ku bigero nyine bavuga ngo hari abashakashatsi bavuga ngo bijya gusa n'ibigezwe muri bino bihe, kuko habaga ubusambanyi bukabije cyane. Hari haradutsemo za heterosexuality, abantu bagasambana bafitanye amasano, abandi bagasambana nabo bahuje ibitsina. Yewe hari harimo ubusambanyi bukabije cyane mu itorero ry'i Korinto, bijya gusa ngo n'ibiriho muri bino bihe bya none. Ibyo rero yarabinenze, ndetse bamwe ngo bajyaga kumera nk'indaya z'ibyo bihe, uko bari bameze ati mwifatanye n'abamaraya gute koko? Ikindi kintu Pawulo yabanenze, uretse ibyo by'ubusambanyi ariko iby'ubusambanyi byari bikabije cyane, ni ibijyanye na byari bijyanye no kurya ibyaterekerejwe n'ibigirwamana. Nabyo bari barabimubajije, bari baramubwiye ati abantu bawe basigaye barya ibiterekerejwe, ibigirwamana, ibyamurikiwe ibigirwamana. Nabyo rero bandikira mu gice cya 8 kuva ku rwandiko rwa ku gice cya 8 cy'urwandiko rwa mbere, aho bwira ati byerekeye ku byaterekerejwe ibishushanyo bisengwa turabizi, kuko twese twahawe ubwenge butera kwimbaza ariko urukundo rurakomeza. Umuntu niyibwira yuko hari icyo azi, ntaba hari yagira icyo amenya ukurikije ibyo yari akwiye kumenya. Nuko rero ibyerekeye ibyo kurya byaterekerejwe ibishushanyo bisengwa, tuzi yuko igishushanyo ari ntacyo
ari cyo mwisi kandi yuko nta mana yindi iriho keretse imwe nubwo hariho ibindi byitwa imana ari byo mwijuru cyangwa mwisi ariko twe kuri twe hariho imana imwe ariyo data wa twese ikomokaho na byose nyamara ibyo kurya si byo bitwegereza imana iyo tutabiriye ntacyo dutubirwa cyangwa iyo tubiriye ntacyo twunguka ariko mwirinde kugira ngo uwo mudendezo wanyu udahinduka abadakome udahindukira abadakome gisitaza kuko umuntu nakubona wowe ujijutse wicaye urira mu ngoro y'ikigirwamana mbese ibyo ntibizatera umutima we udakomeye guhangara kurya ibiterekerejwe ibigirwamana niko yababwiraga nyine hanyuma rero maze udakomeye akaba arimbuwe no kujijuka kwawe kandi ari we mwene data Yesu Kristo yapfiriye nuko ubwo mucumura kuri bene data mugakomeretsa imitima yabo idakomeye muba mucumeye no kuri Kristo aka kantu ndashaka kugatsindagira Paulo yararimo ababwira ati ntimukwiye no kujya kwicaraho babirira kuko muri mwebwe harimo abana bato yo mugakiza abatarakomera mukwiye kubera urugero rwiza kuko nakubona wicaranye n'abari abantu badakijijwe uri gusangira nabo azavuga ati po nubundi birema ajye yirira nyine nawe akora ibiterekerejwe bye kubirya urumva hari nko umuntu uvuga ati jyewe se bandeba hwiki tigiye ibyanjye n'Imana njye tubiziranye Paulo urumva ukuntu avuze aravuze ngo nuko rero ubwo mucumura kuri bene data mugakomeretsa imitima yabo idakomeye muba mucumuye no kuri Kristo urumva hari igihe umuntu avuga ati ariko kuki abantu barebuzwa cyane mugashaka guca imanza z'ibintu byose gihe ibyanjye na Yesu tubiziranye attention ushobora kubiziranye na Yesu ariko itondere baba ndi batoyo ushaka kugusha hari igihe umuntu avuga ati jyewe urumva ndakijijwe ibyanjye na Yesu turabizi oya juna reba yuko nta bandi bantu bagushije mu bintu wakoze nibyo Paul arimo abwira ati bon muri mwe ndabyumva ko arimo bajya kuzirya nubwo ntacyo bitwaye kuko ku ruhande rumwe arimo bereka ko ntacyo byari bitwaye ariko nanone mwitonde niba nakubona wicaranye nabo ngabo basangira usangira nabo ngabo harimo azahita bajya kuzirya kuko kandi batabyemerewe urumva abitwaga ngo barakomeye muri kiriya gihe baragendaga bagasangira n'abakomeye bakajya kurira muri ibyo ngibyo ibigirwamana harabyari byinshi bagiraga iminsi mikuru yo kubibagira bakabiramya bakabihimbaza ubwo rero ukabonamo n'abakristo bagiye gusangira na bene abo ngabo muri iyo minsi mikuru yabo byari biteye agahinda rero nibyo Paul avuze ati niba ucumura kuri bari abato ukibwira ko nta cyaha wakoze ubukoze icyaha kuko umutima udakomeye ubugushije ikindi yavuzeho ni ikibazo cyari cyaravutse reka ngisome abakorinto ba mbere 12:11 umurongo wa kabiri yaravuze ngo mugere ikirenge mu cyanjye nk'uko nanjye nkigera mu cya Kristo ndabashimira kuko mwibuka ibyo nabigishije byose mugakomeza imigenzo nk'uko nayibahaye ariko ndasaba ndashaka yuko menya ko umutwe w'umugabo wese ari Kristo kandi umutwe w'umugore ari umugabo we kandi ko umutwe wa Kristo ari Imana umugabo wese yasenga cyangwa hanura umutwe we utwikiriwe abakojeje isoni umutwe we ariko umugore wese iyo asenga cyangwa ahanura adatwikiriye umutwe we abawukojeje isoni kuko ari bimwe no kwimoza mbo ibingibi cyari ikintu cyari gikomeye bamwe mu bateoloji n'uyu munsi ni ikintu batarahurizaho kuko hari abagumanye teoloji ivuga ngo abadamu bose bakwiye kuba bateze ibitambaro mu mutwe nicyo yarashatse kuvuga ahangaha ariko abandi bakavuga ngo yarashatse kubwira itoro ry'ikorino nusoma neza uru rwandiko karimo abakomeza ikintu kijyanye no gutega ibitambaro ariko yabivuze mu buryo bibiri yavuze ngo niba umugore adatwikira umutwe yikemuze ariko niba ariko ari ibiteye isoni ko umugore yikemuza cyangwa yimoza ajye atwikira umutwe umugabo ntatwikiriye ntakwiriye gutwikira umutwe kuko ari ishusho y'Imana n'ubwiza bwayo ariko umugore n'ubwiza bw'umugabo we hariya amateka twasomye avuga yuko ngo abadamu b'Ikorinto
bari cyane cyane abazamara yazikorinto impamvu Paul yavuze ngo bajye bagira umusatsi bawukemure cyangwa nibatagira umusatsi wo gukemurwa bitwikira umutwe aho kwimoza kwimoza yarabyangaga Paul kubera ko byajyaga gusa ni mico y'abamara yabikorinto bavuga ko maraya zikorinto ngo bari yogosheshaga cyane bakamaraho icyo cyabarangaga bitewe n'imigenzo yabo n'ibyirwamana byabo bahimbazaga Nuno Paulo gati no nimukongere kugira nka biriya mwakoraga cyagiye kera mutarakizwa nibyo yara amateka avuga ko ari cyo kibazo cyari gihari ari no mpamvu wenda uyu munsi abantu benshi bakomeza kubitsindagira abatazi wenda n'impamvu yaho byari byaravuye icyakora bahisemo kubikora uko nguko mukwiye kujya mubikora rwose ariko n'abatarahisemo kubikora ntibakwiye gucirwa urubanza guko batatega ibitambaro cyangwa se batabyambara icyo cyo kirasobanutse gifite n'umurongo wacyo hirya no hino amatora ajya biho umurongo ariko aho byari byaravuye naho ngaho abakristo bahariya iyo wamaraga gukizwa Paul arakubwira ati gira umusatsi ntacyo bitwaye ariko niba utawufite gitega igitambaro utandukane n'abandi bakora intokazi babaga bari hariya uko bavuga ko bamaraya bahari ariko babaga bameze bose bari myoraga umusatsi ugasanga ntaho bafite arabwira ati no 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 ubwiza bw'umugore ni umusatsi cyangwa se gutega kiyubahanye mwabyumvise aho byavuye rero abatega imana ibaho umugisha badatega ntibakwiye gucirwa urubanza kuko badateze ibitambaro urumva hari ukuntu abariho za deba nyinshi rere uriya kucya atateze uyu kucya oya uko mwabyumvikanye mujye mubikora uko nguko ntabwo nje kubikuraho nta nubwo nje kubikomeza nge ndimo ndavuga ibyo hano bo bari bafitanye ibibazo Paul arabwira ati rero abagore banyu ndetse namwe abagabo nta mugabo kwiye gutega igitambaro mubikuremo ikindi abagore ahubwo bajye bateka nibyo ngibyo yarashatse kuvuga ikindi kibazo cyari cyarabaye hariye yashakaga kubahugura bangi bakoraga igaburo mu buryo bubi cyane igaburo ryera ryari risigaye rifite ikibazo ku buryo abakene bataga bataririye ryari ry'abaherwe ibisomye igice cya 11 kuva ku murongo wa 17 arabwira ngo ariko ibyo ngiye kubategeka ubusimbi bashimira kuko amateraniro yanyu aho kubungura abatera gusubira inyuma iryambere yo muteraniye mu iteraniro numva yuko mwiremamo ibice kandi ibyo ndabyemeraho hato kuko nanone ibice bikwiriye kuba muri mwe ngo abemewe bagaragarizwe ukwabo ibyo bice nuko yashaka kuvuga urabona rukuno ibantu bari kwiga uravuga ati kubwa bene data ibinibi nibi abatubaye dutandukanye nabo nicyo yashatsaga kuvuga hanyuma rero kuko nanone byongeye kandi yo muteraniye hamwe ntimwa muteranijwe no gusangira ifunguro ry'umwami wacu by'ukuri nicyo yarimo abanenga kuko iyo murya umuntu wese yikubira ibye agacura abandi nuko umwe arasonza naho undi akarengwa mbese ye ntimufite ingo zanyu ngo arizo muriramo no kunyweramo mugayisha mutyo itoro ry'Imana mugakoza isona bakene mbese babwira iki mbashime kuri ibyo simbashima kuko icyo nahawe n'umwami wacu kumenya nicyo nabahaye namwe yuko umwami Yesu ijuru yabamugambaniyemo yenze umutsima akawushimira akawumanyagura akavuga ati uyu ni umubiri wanjye ubatangiwe mujye mukora mutya kugira ngo mubyibuke n'igikombe akigenza cyo bamaze kurya ati iki gikombe ni isezerano rishya ryo mu maraso yanjye arabisobanura bya bindi byose Yesu yavuze nicyo gituma umuntu wese azarya umutsima w'umwami wacu cyangwa uzanywera ku gikombe cye uko bidakwiriye azagibwaho n'urubanza rwo gucumura ku mubiri n'amaraso by'umwami wacu Yesu Kristo noneho rero ageze ku gice cya 11:33 aravuga ngo nuko bene data nimuteranira gusangira murindirane umuntu nasonza arye ibyiwe kugira ngo guterana kwanyu kutabashyirishaho urubanza ibisigaye nzabibategekaho nzazira ikibazo cyari cyaravutse ku igaburo ryo mu itorero ry'ikorino cyangwa se ku ifunguro ryera abakene ntabwo babonaga igaburo ryera ubundi abambere ukuntu bakoraga igaburo ryera cyangwa se itoro rya mbere mu matoro ya mbere buri wese yazanaga ibyo ashoboye ibyo yavanye mu rugo iwe none bakaza guhuriza hamwe
bakabisangira nyine n'ibyo bitaga ifunguro ryera. None abazanye bike bahabwaga nyine dukeya, abandi abatagize icyo babona bakabwira ati mwitahire. Nta gaburo ryera mwebwe muri buryo uyu munsi. Urumva byari byarabaye ibibazo bikomeye cyane. Rero Paul abandikira bagaya cyane abwira ati numvise yuko mwebwe muteranye muba mwihimbaza gusa. Uwazanye byinshi aba yirase udafite nyina gataha bakene barakumirwa kwigaburo ryera. Abwira ati ibyo bintu sinabibashimira ndabibagaya cyane. Ushaka gusonzoka no kurya ajya ajya kuririwe, n'ushaka kunywa ajya ajya kunywerewe, ariko mwese kwigaburo ryera mukwiye kuba muri bamwe. Aha, ikindi Paulo yabandikiye abahugura ni ibijyanye n'impano. Hari haravutse ikibazo cy'impano n'akavuyo k'impano. Aragira ati impano mwaba mufite zose, iby'indimi mwaba muvugamo 12 kuva ku murongo wa mbere urwandiko rwa mbere. Aragira ati nimushaka muvuga indimi nkiza bamareka, ariko niba mutagira urukundo mwese meze nk'ibyuma byirangira. Buriya nicyo yarashatse kubabwira ati mubanze urukundo. Urukundo ni rwirarira, ni rwihimbaza, ni rwifuza inabi kuri mugenzi wawe. Ibintu byo kuvuga mu ndimi cyane mugatinda, nyamara muri mwe garacyarimwe ibicara cyarimwe amatiko aracyarimwe amacakubiri, mubireke mubanze mushaka urukundo. Arariyo nicyo yarashatse kubabwira, arimo abanenga ko bafashe impano zimwe na zimwe bazitesha agaciro, izindi baba arizo bahimbaza bazishyira hejuru. Ngo uwavugaga mu ndimi kiriya gihe niwe wabaga afite agaciro, ko rino n'abadafite izo ndimi bakagerageza no kuzigana, cyari ikibazo gikomeye cyane. Ibindi yagarutseho abakristo bahariya bari barayobye igice cya 15 cy'urwandiko rwa mbere, bamwe barabasigaye banahakana yuko abantu batazazuka. Arabandikira abwira ati imibiri yacu abizera bazazuka. Nicyo cyatumye rero abandikira, iyo usomye igice cya 15 cy'urwandiko rwa mbere Paulo yandikiye itorero ry'i Korinto, abigarukaho akababwira ngo yababwiye ibintu byinshi cyane, ariko bari kumwe n'idatanda bamenyesha ubutumwa bwiza nababwirije ubwo mwakiriye mukabuboneramo kandi mugakizwa nabwo, niba mukomeza nk'uko nababwirije, keretse niba mwarizereye ubusa. Yari mashaka kubabwira iby'uko abantu bapfire muri Yesu Kristo bazazuka. Niba bapfuye batazuka na Kristo ntarakazuka. Aho ni 15 umurongo wa 16. Kandi niba Kristo atarazutse, kwizera kwanyu ntikugira umumaro, ahubwo muracyari mu byaha byanyu. Yarimo abanegura nyine ati numvise ko muri mwebwe habonetse abantu basigaye bakana ibyo kuzuka. None si mwe mwamwizerera iki? Niba Kristo atarazutse nawe mwe mwizerera iki? Muracyari abanyabyaha rero. Ye, ni byinshi rero. Paulo yarimo abanenga ibintu byinshi. Nyuma yongeye kubandikira urwandiko rwa kabiri, n'urusoma uzabona yuko yabaye nk'uyigarura. Abwira ati muri rwa rwandiko nabandikiye hariho nababwiranye umubaro nk'umubyeyi rwari rumeze nk'urwo kongera kuba cyanyine, ariko noneho azanamo impuhwe za kibyeyi. Abwira ati noneho ibyo narababwiye ati numvise ko bamwe muri mwebwe urwandiko nabandikiye rwabateye agahinda, ariko agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana, kandi kwihana kutishuzwa. Arongera rero abandikira urundi rwa nyuma rwaje kuza rwa bakomezaga, ari narwo dufite rwa kabiri uyu munsi. Kandi nzareba Imana yanjye umucunguzi wanjye, nzamureba n'amaso yanjye uko umutima wanjye umarwa.